kubwo kurenga ku mabwiriza cyangwa se zimwe mu ngamba za coronavirus 19. Ndibaza mu buryo burambuye benshi mwarabyanditse cyangwa se murabizi ariko wenda muri details nkeya ni baby shower yabereye mu rugi wanje actually ni siri please bakoreye muyango yo kugira ngo twitegure nyine ya baby shower nkuko mubyumva so ndumva muri make ni ibyo ngibyo byabaye hanyuma turenga ku mabwiriza abantu baza mu rugo ari benshi yani muri iyo sens bene batubwira abantu mwari muri kumwe n'abana mu gipangu cyangwa ni inshuti z'amadamu neza zawe actually ubwo navuga ko ari inshuti z'umuryango ntabwo tubana mu rugo ni inshuti z'umuryango zaraje mu rugo iwacu uyu munsi uricuza ikirere ndicuza kuba ndi imbere yanyu nambaye amapingu ntangaye mesaje nkingi ntabwo ari ikintu cyiza kandi nakabaye wenda ntangaye ndi positive message ngo kugira ngo afande tubwire ko twananiranye tubenga ku mabwiriza hari bamwe batabonetse so urumva ko ni ikintu kibi abagombye kuba ngaragara ibyo ni batatu numva twari umunani ariko harimo abo mu rugo yabo twabanaga so abaje bava hanze ndumva ari batanu hari nimba atari batandatu n'ubuhe butumwa wagena rero abakunzi bawe abanyarwanda muri rusange ubutumwa nabo cya mbere ni ugusaba imbabazi ku nzego zishinzwe umutekano ko twagaragaje isura itari nziza actually harimo no kubananiza kugira ngo bajye gushaka abantu so ku bakunzi bo bambabarire nyine bakomeze bankunde ya Imana nayo ikomeze ishyiremo imigisha mu bindi wenda biri imbere umuntu navanga kimwe wari uvuze ko ari surprise itegurwa ryino baby shower nta makuru wari urifiteho oya na navuga ko nta information zihagije nari mbifite kubera ko nta nubwo nari mpari biba ntabwo nari amazina yanjye nitwa Ingabire Habibah impamvu mpagaze hano ni uko narenze ku mategeko ya covid Habibah tubonye tubonyeje ku munota wa nyuma abandi bari bamaze iminsi hano byatewe n'iki byagenze gute byatewe n'uburwayi narindi kwa muganga byagenze gute rero kugira ngo wisange muri iki kibazo gitumye umunsi uhagaze hano byatewe n'uko twakoresheje fete y'umushiki wacu wari utwite witegura kubyara tuyikoresha mu gihe bitemewe amavideo asohoka hanze rero ubuyobozi buradukurikirana buradufata kugira ngo buduhanire amakosa twakoze bishe amabwiriza yo kwirinda covid 19 bakora ibirori byo mu rugo biza kugaragara ku mbuga nkoranyambaga n'amavideo cyangwa se no mu mashusho ko nyine bishe amabwiriza turabafata polisi irabafata kugeza ubu bari abantu umunani niyo makuru dufite ahangaha murabona ko hari batanu hari batatu bakomeje kwihisha ariko icyo twavuga ni uko iyo wemeje kwica amabwiriza ukica amategeko uba wiyemeje nta mpamvu yo kwihisha polisi cyangwa yo gutinya ko polisi igufata kubera ko nibyo wahisemo kuko ubizi neza ko polisi ari urwego rushinzwe kugenzura icya mbere iyohereza ry'amabwiriza ariko rushinzwe no kubungabunga umutekano w'abantu ndetse no kubahiriza amategeko ibyo rero aba bantu batatu batari baboneka turabaza amazina yabo tuzi aho batuye kuhihisha cyangwa se no kwihisha ahandi ntabwo bigakuraho amakosa bakoze twabagira inama y'uko baza bakajya kuri polisi bakisobanura hanyuma bagakomeza kubahiriza amabwiriza yo kwirinda kino cyorezo nyuma y'itangazo rimaze iminsi risohotse bisa naho rishyira bimwe ubuzima rusha gutegura amakwengerero cyangwa se n'ibindi bitandukanye kuriza hamwe abantu barengeje mirongo itanu aba ngira ngo uko bumvaga ari umunani n'abandi bari gukumva ayo makosa bibeshya ko wenda ibyo bakoze ari byo buriya ntabwo ari ubukwe
biriya byitwa ibirori byo mu rugo kandi ntabwo byemewe ubukwe bugira uko butegurwa bugira uko bikora n'amabwiriza arabisobanura ariko niba babyibuka cyangwa nawe mubyibuka ibirori byo mu ngo ntabwo byemewe nibarekere kwitwaza umubare kubera yuko na video ba twabonye cyangwa se nabo bazi ubwabo irabigaragaza ngirango mwabyumvise bamwe baturuka Kabuga abandi Gikondo abandi kuri 12 abandi Nyamirambo bakagenda bakajya guhura nyine kugira ngo bagire bakore ibyo birori ntabwo byemewe rero ngirango korohereza ibikorwa bimwe cyangwa na serivisi zimwe ntabwo bivuze ko bigomba gushuka abantu bakarenzaho ku buryo bagwa mu makosa bakica amabwiriza yo kwirinda COVID-19 ahubwo bakwiye kuba bakora ibyemewe bakirinda ibitemewe kugira ngo n'ubutaha ibyemezo n'ibifatwa bishobore kuba byadohora n'izindi serivisi zitari zakomorerwa cyangwa se niba ubukwe ari abantu 50 nk'uko mu mabwiriza bivugwa bashobore kuba wenda babijana cyangwa wenda bazavuge bati n'ibero byo mu ngo biremewe kubera iki se igihe kizagira byemerwa nk'uko byari byemewe mbere y'iki cyorezo cya COVID-19 ntekereza rero yuko abantu bakwiye kumva ko bafite inshingano cyane cyane zo kwirinda kino cyorezo ariko no kugira uruhare kukirinda no kurinda abandi ku buryo ibintu byose bifunzwe cyangwa serivisi zose zifunzwe cyangwa ibikorwa byose bifunzwe byafungurwa bakabikora bisanzuye afande aba batatu batarabonetse nibaramuka nimuramuka mubonye ndakoresha izindi mbaraga ari bihano runaka bari bugenerwa bitari iby'abandi bari bugenerwa ari cyongera nitumara kubafata tuzabibabwira ibyo tuzabivuge tuhageze ariko barabizi neza yuko atari byiza ntabwo kwisha polisi wakoze amakosa ikagushaka ikongera ikagushaka ntekereza ko nta n'impamvu yabyo afande hamaze kugaragara abantu benshi bagiye bafatwa nyuma yuko bagiye bakoreye ibintu bitandukanye bagafatwa ku buryo bwa video cyangwa se n'ubundi buryo mwe byo mukoresha abantu bari buze kwibaza ku busaze bw'icyaha tumenyereye ibyaha bidasaze cyangwa se bitagira igihe runaka bisazira waba yakoze icyo cyaha wenda agasubira mu buzima busanzwe wenda yaba yafashwe cyangwa atafashwe nari buze kwibaza ku busaze bw'icyaha cyo kwica amabwiriza kuri bano bantu bafatwa nyuma ariko bararinze ku mabwiriza nyuma bagakurikirana imyenda uri bukibaza n'aba batabonetse cyangwa n'abandi babireba ku bantu babikora wenda ababikurikirana cyangwa bumvise ko batatu babuze ntibizere yuko bazica amabwiriza nabo bakabura ntabwo ari byo bashobora kuzafatirwa mu cyuho ariko noneho nabo nitubimenya nyuma nk'uko aba byamenyekanye tuzabashaka tubafate ariko n'abazihisha tuzabashaka tubafate nk'uko tuzafata abangaba batatu batagaragaye uyu munsi icyo nicyo twakwizeza abanyarwanda nibareke rero gushakisha ese ubuzima bw'icyaha cya ni ryari hari ibyo amateka ateganya hari ibyo amabwiriza ateganya mu gihe rero abantu bakirenga kuri amabwiriza yo kwirinda kino cyorezo kigihari barakurikiranwa babibazwa bazakurikiranwa babibazwa.